Tubahaye ikaze nanone bakunzi b'Imari Media. Nkuko twari twabasezeranyije kuri video yashize, twari twabwiye ko turaza kubarebera amwe mu mazina. Nyuma yo kuba urutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa n'abahungu agezweho, abantu benshi bakunda kwita, twari babwiye ngo tuzabarebera ibisobanuro by'amwe mu mazina abantu benshi bakunda kwita. Ese kuki bitira izina riba risobanuye iki? Wasanga rero witwa rimwe muri iyi zina tugiye kuvuga, ndagira ngo uze kuza kutubwira muri comment. Ese koko nibyo izina witwa ukora ibi bintu? Nimba kandi tutavuze izina ryawe, twandikire muri comment kugira ngo ubutaha tuzagushakire iryo zina. Tugiye kurebera hamwe ibisobanuro by'amwe mu mazina abanyarwanda bita abana babo. Mu muco nyarwanda, abanyarwanda bitaga umwana izina nyuma y'iminsi 8 avutse, nkuko twabigarutseho, bakamwita izina bitewe n'icyo bamwifuriza ko azaba. Ahane yandi umwana wasanga yitwa Rugamba, Ntwari, Mutunzi, kugira ngo azabe intwari, azabe umukire. Hari n'abitwaga Mukire, Cyogere n'andi nkayo. Wasangaga bita rero umwana izina ry'intwari runaka yabayeho kugira ngo nawe azabe nk'iyo ntwari. Bakakwita wenda ngo Rugamba, bakakwita wenda ngo Ndabaga. Nago bizina ari umwana witwa Ndabaga, ariko ngo bitaga izina bigendeye ku cyo bifuza ko umwana wabo azabacyo. Niho wasangaga rero amazina nka Ndori, Rwabugiri, Mpirimbanyi, Kamananga ndetse n'ayandi. Mpirimbanyi ukumva nyine ko ari umuntu uzi guhirimbanira, gukora cyane. Muri make rero amazina bitaga umwana yabaga ari nayo kumwifuriza imigisha y'uburyo bwose. Ntago ari byiza no mu buzima busanzwe kwita umwana ngo nzaba ndora, nzamwita kuze, nzaba numirwa. Oya, bitaga umwana nyine kugira ngo bamuhereze n'umugisha. Mahirwe, Hirwa, Cyusa, Izihirwe, tuzina twiza, Ituze, tuzina nkatwa twose. Ego, kimwe nuko umubyeyi yitaga umwana rero bitewe n'uburyo abayeho. Ugasanga umubyeyi niba afite agahinda aramwita Miruho, cyangwa wenda yaba arapfushije abana benshi akavuga ngo nzamwita kuze, you know, kuko nyine abyara abana benshi bagahita bapfa. Cyangwa yaba ari mu bibazo cyane akavuga ngo mubyarire he, mwitire he, cyangwa ukumva yamwise ngo nta uruhunga, uruki, urubwa, Rugamba, uruvugo, ibintu byinshi. Imvugo bakoreshaga rero bitabo bana amazina niyo bakunze kwita kugenura, ari naho hava amazina y'amagenurano. Usibye ko yose yaba meza cyangwa mabi, abafite icyo bahereyeho bayita. Nuvuga ngo umubyeyi wese yajyaga kwita umwana izina bitewe n'icyo ari buyite. Hari bamwe bagiye bahamya neza yuko amazina abana bita ari imvamutima y'ugiye kwita, ndetse kugira ngo umenye impamvu y'izina ubaze uwaritanze, kuko aba ari wuzi impamvu y'izina, akaba ariyo ahera hagenura. Nubwo ngo umuntu wese wajya gatanga izina yabaga azi icyo kintu uko risobanura, nubwo ngo yagenuraga ikintu cyabayeho kenshi kibi, kandi bagenderaga ku kintu batishimiye. Ari ibyishimo ntabwo bakundaga kubigenura cyane. Ariko iyo wasangaga umwana avutse mu gihe wenda utumvikana n'umuturanyi cyangwa n'umutware, ugasanga wenda yamwise ngo nsanze urwirino, nyine ndarusanze naho nzaruhungira. Cyangwa se umwana yavuga ari umuntu kubangamiye w'umuturanyi, ariko ukaba wumva kuzabarwanya, cyangwa ukumva uri mukuru bari kukurengera, ntacyo kandi bagutwara abo bantu. Uwo mwana ugasanga wamwise ngo baribeshya, baribeshya, urumva? Ni nkaho yavuga ati bari akaburaho bibabwiranye, akabibwira mu mwana byaye. Ikindi kintu bagenderagaho bagenura ni ikintu kitameze neza cyabaye. Uretse ko amazina bahatse byinshi pe, uretse ko amazina bahatse byinshi, amazina haka byinshi, buriya reka mbabwire, baravuga mu Kinyarwanda ngo so nakwanga kwita nabi. Izina ni ikintu gikomeye, tujye twitonda. Nkuko rero urubuga www.wikirwanda.org dukesha iyi nkuru rubivuga, abakurambere bacu bari bafite ubugenge n'ubucurabwenge bwo kwita amazina. Kwita izina bikagendana hanini n'impamvu z'ingenzi zikurikira. Dore impamvu: bitaga izina bakurikije igihe barimo bamubyara. Impamvu yagendanaga n'uko imibereho y'umuryango uwo mwana avukamo yifashe mu gihe uwo mwana yavukaga.
bikagendana kandi nuko igihugu cyifasha muri rusange, niba harimo intambara, niba harimo mahoro, niba harimo inzara, niba harimo ibyo kurya bihagije. Niyo mpamvu bafatiraga ku bintu byinshi birimo uko babanye n'abaturanyi, niba babanye neza ugasanga barabita ba mugenzi, nyine barakugenderera mugenzi, nkunda bagenzi, ngira abakunzi ndetse n'ayandi. Baba batameranye neza ugasanga ni handi wenda umubyeyi wasanze yise umwana we ngo nta muturano, sibo mana, mpita bazenga, mpita banyika ndetse n'ayandi. Hari kandi nubwo bitaga bitewe n'uko mu gihugu byifashe, aho bafatiraga umutekano bakita wenda mwana bantambara, rugamba, aho amashyaka aziye bita ba murwanashyaka, mukashyaka ndetse n'ayandi twese tugenda twumva. Iyindi ngingo bagenderagaho rero kugira ngo bite umwana, bitaga umwana izina bitewe n'icyo bamwifuriza ko azaba. Abanyarwanda bari bazi ubwenge kandi bitaga umwana izina bitewe n'icyo bamwifuriza ko azaba. Aha niho wasangaga bita abantwari, mutunzi, mukire, cyogere n'andi nk'ayo. Aha niho wanasangaga kandi bita umwana izina ry'intwari runaka yabayeho kugira ngo nawe azabe nk'ayo. Niho wasangaga amazina nka Ndori, Rwabugiri, Mpirimbanyi, Kamananga ndetse n'ayandi. Ugasanga niba hari umuntu wakoze amateka, wubatse amateka runaka, baramwitirira umwana. Muri make rero amazina bitaga umwana yabagara yo kumwifuriza imigisha y'uburyo bwose, keretse handi nyine babaga ugenura ugafata umwana ukamwita izina kugira ngo tuke umuturanyi wawe. Icyo tutakwirengagiza hano uko bashoboraga kwita umwana izina rikazamukurikirana pe, rikamukuriramo n'imivumo mu minsi yo kubaho kwe yose. Aha niho havuye ya mvugo ngo izina ry'umuntu wenda ugasanga umuntu yitwa ngo, wenda ugasanga umwana yitwa ngo Rubebe. Iyo umwana umwise Rubebe aba Rubebe pe, nta kabuza. Wamwita izina ry'umuntu mubi wabayeho cyangwa w'indwanyi, igihugu akakiyogoza. Wamwitaga izina rijyanye n'uburyo utabanye neza n'abaturanyi, nabyo byamugiragaho ingaruka mbi mu mibereho ye, bakaba banamugirira nabi kuko nta cyiza babaga bamutezeho. Uyu mwana ni hantu usanga wenda abana bakunda kwita ba magorwa, babaho ubu buzima bupfundikanyije, bajya kuzamura gatwe bakongera bakagwa, baza gutera, bajya gutera imbere bakongera, ntago wamenya ahantu biva. Izina ry'iyo muntu, niyo mpamvu umuntu agomba kubyitondaho, kubyitondaho. Reka turebe none umwihariko w'amazina amwe n'amwe. Hari amazina yakundaga kugira umwihariko wayo. Ayo mazina ni nk'ayo bitaga abana bavutse ari impanga, aho bakundaga kubita ba gakuru na gatoya, hakaza nayo bitaga umwana wavutse ari uwa karindwi, aho bamwitaga Nyandwi, Rwasa, Nyamwasa, Seti, Seti ndetse n'ayandi. Umwana wa munani bakamwita Minani, Nyaminani ndetse n'ayandi. Uwa cyenda bakamwita Nyabyenda, Mwenda ndetse n'ayandi. Uwa cumi bakamwita Macumi ndetse n'ayandi. Naho uwa cumi n'umwe ari we wakunze kuba ihame ryo gucura nk'abagore bo hambere. Kera umwana iyo yavugaga ari cumi n'umwe, ahari ni ryari ihame yuko ari bube ari bucura. Bakundaga kumwitiraho Misago, yasagutse nyine, iyi ni Misago. Hakaba n'amazina yabaga afite umwihariko w'amazina atarakundaga kubaho kenshi, w'abana babaga barapfushije base bakabasiga mu nda. Ni wasangaga abana babita ba Misigaro, Misigaro, Bisigara. I mean, ni umwana wasigaye nyine, se yabaga yarapfuye mbere. Hari kandi amazina yabaga afite igisobanuro kihishe ku buryo guhita ufindura icyo rivuga bigomba ubuhanga n'ubunararibonye bukabije. Urugero ni nk'izina Rutayisire, aho rusobanura rutamujyanye. Rutayisire ahangaha risobanura rutamujyanye. Hakaba n'andi afite ibisobanuro bitandukanye nk'uko buri muntu wese ashobora kubidusobanura hano. Hari umukecuru witwa Nyiramana w'imyaka 70, muri 2019 niba nibeshye, yigeze kuganira na Kigali Today. Arababwira ati abana bavukaga ari impanga, yari afite imyaka 70 uriya mukecuru. Arababwira ati abana bavukaga ari impanga, hanyuma umwe agapfa. Iyo mwajyaga kumushyingura mwabashyiraga mu mva bombi, noneho bakabaza, noneho hakaza umuntu ugiye gukuramo umwe muzima wapfushije mugenzi we, akiyamira avuga ko yitoreye akana. Kuva ubwo bagahita bamwita agatorano. Abana rero benshi cyangwa se abasaza muzumva bitwa gatorano, hari igihe yabaga wenda yaravukanye n'impanga
impanga y'igapfa. Iyi ni imigenzo nyine bakoraga. Ariko hari n'abandi bavuze ko ngo gatorano rifite ibisobanuro byinshi. Gatorano rishobora kuvuga ibintu byinshi cyane. Ashobora kuba ari umwana mwatoye ahantu, abamubyaye bakamuta mukamwitoragurira. Mugahita mumwita mutyo nyine ko mwamutoye. Ariko kandi hari n'ikindi kintu gatorano rivuze. Bivuga kugabana. Bishatse kuvuga ko ubyara upfusha. Ukaba umaze imyaka myinshi ubyara upfusha. Ubutoranye n'urupfu bishatse kuvuga ko ugabanye narwo rutwara bamwe naho gasigarana abandi abantu benshi rero bita gaturano nuko wenda baba baravukanye n'abana benshi bo bakitaba Imana ubwo ngo bakamuramura. Hari n'andi mazina kandi y'amatirano yaturutse mu zindi ndimi ariko yabaye amanyarwanda kubera amateka yabaye amanyarwanda kubera amateka y'iyaguka ry'igihugu ukaba utava kumenya igisobanuro cyayo nka kagoyire, kayirangwa, kayirebwa n'andi menshi. Dusoza iyi nkuru rero hari n'andi mazina menshi abanyarwanda bitaga abana babo kubera kutizera ko bazabaho aho bagiraga bati nzamwita kuze nzaba nita ndetse n'andi menshi hakaba n'andi bitaga bitewe n'igihe umwana avukiye yavuka ari imyaka yeze bakayimwitirira aho bagiraga bati semasaka nyirakagari wenda habaga heze imyumbati bakamwita nka nyirakagari ndetse n'ayandi menshi twari turi kubabwira bimwe mu bisobanuro byamwe mu mazina abanyarwanda bitaga abana babo ntabwo twagiye tugendera ku izina runaka ngo tuvuge ngo wenda ngo Gabi ngo bisobanura gute ngo abayitwara gute nk'uko tuzabibagezamo muri video ikurikira ariko nibura twari turi kubabwira ngo ni icyo abanyarwanda bakundaga kugenderaho bita umwana izina tubonye ko rero hari ababitaga bitewe n'ibihe barimo arabitaga bitewe na situation z'ubuzima babayemo igihugu kirimo se abaturanye uko mubanye cyangwa se icyo wifuriza umwana wawe kuzaba ndetse n'ibindi dusoza iyi nkuru reka turebere hamwe ubusobanuro bw'izina rimwe muri menshi twavuze reka turebere ubu ni izina ry'umuhungu ukunda umuryango we rubu ni izina rihabwa umwana w'umuhungu risobanura amahirwe n'intambara rubu ni umuntu urangwa no kugira icyizere kandi agahorana ibitekerezo byubaka ni wa muntu uhorana ubushishozi kandi akirinda guhubuka arangwa n'urukundo cyane akagira abantu be n'abantu bamari iruhande akamaro abitaho kuko arangwa no kugira ubuntu hari bimwe mu byamamare byagiye byitwa iri zina birimo nk'umusizi w'umufaransa witwa Louis Aragon n'umunyamerika w'umuririmbyi witwaga Louis Armstrong rero sindi nimba ufite inshuti yitwa Louis ese yitwara gutya ese agira ubuntu agira icyizere ahorana ibitekerezo byubaka none se wowe witwa nde twandikire muri comment kugira ngo tuzasobane izina ryawe ndabashimiye niba utarakora subscribe kana ukora akantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imana imigiza jya yabateguriye nakagaruka ciao.